Umukwe wawe namubonye n'imfura, nsanze twarabanye ku itorero. Ese duwa? Karame, karame. Ibindi ni ibyawe. Kare kose, niko ye? Karame. Kare kose, iyo umbwira ko ari uyu Munyaneza Remi, tuba twiriwe tujya guca ntabwo tuba twiriwe tujya mu Kibungo, tugende tuzenguruke za Sante, tugere i Nyamata, tubone kugaruka inaha. Munyaneza. Bravo. Gahina. Munyane, burya ni wowe. Iduwari rero yambwira ko ari wowe. Oh, urugamba ruba rugeze kure ndakanyaga. Bravo, Yezu akuzwe. Iteka ryose. Eduwari. Karame, karame. Niba ari uyu, ndamushimye, mushimiye buri wese. Nimwakire umutwe muryango mugari, suhuze umuryango. Oya nyine badusuhuje, ariko nawe iwanyu ntabwo kubasuhuza kizira. Eduwari. Karame, karame. None se umukwe wanjye ko mubonye, hari ikindi se? Urakoze kunzanira umukwe. Umva muhungu w'umuryango, ngaho rero nasange ba bandi bitwaga ba Munyaneza. Yego. We turamumenye. Yego. Maze Eduwari arakoze, kandi dushimye umukwe. Ubundi hari ikindi yifuza se buriya? Ahari wenda ntabwo gisimbutse nkana, ushobora kuba ari amazinda, ariko inka ntizinjira, kereka niba zitarinjira. We twazakiriye. Ubwo se ntasohoka ko None se? Karame, karame. Eduwari, erega wowe nakubwiye kuva kare ko tuziranye, icyo wifuza mba nakibonye n'ubundi. Murakoze cyane. Umva muhu, kora ibyawe, natwe abasaza twicare duhekenye amazi. Eduwari, icara duhekenye amazi, nawe akora ibye. Mwongere muhoze ibiganza, mushimire abasaza. Umukwe wa data nanjye namubonye, ibineza neza byanyuzuye, ni ukuri kw'Imana. Muhoze ibiganza, mushimire umukwe wa data. Hanyuma njye ntabwo ndibuze kubita koperative nkimara gushima umukwe wa data. Ndabizi ko umutware wese atagenda wenyine. Njye ntabwo ndibuze kubita ibindi bintu byinshi biri aho ngaho, oya. Ndabizi neza ko umukwe wa data ni umutware, kandi iyo umuntu ari umutware aba agomba kugenda afite abamugaragiye. Muhoze ibiganza, mushimire abasore bambaye neza bakurikiye Imana. Murasobanutse. Ese ko wandakariye, inshuti yanjye? Ikirori cyahe mbese? Ubu twishimye, turimo turahuza ibiganza, ariko wandakariye. Dora, ariko seka neza, rukuri kw'Imana uri imfura. Bahoze ibiganza bagushimire nawe. Hanyuma uyu munsi nababwiye ngo data ari buze kuzamura abana be mu ntera, arabambika umudari, imidende, arabacanira uruti, abandi arabambika impotore. Mbese nyine uyu munsi urazamuka mu ntera. Hindukira urebe utwicara abami baguteguriye, hindukira. Ubonye atari sawa? Wari witeguwe n'ukuri kw'Imana. Hanyuma nahoze nitegereza uwo mugabo mwegeranye w'amasoso uconze neza. Ese uko yiyogoshesheje nzari ni muri dry cleaner? Urasobanutse. Njye namubonye. Siwe pare? Okay, pare yapanze imipanga adapararaza, arabiporo. Mwagendanye ibiganza, muhuze ibiganza dushimire pare yewe. Hanyuma utwicara abandi twaguteguriye, ntabwo ndibuze kubanza ngo muzamukaneyo, agenda abanza agira ibyo arebayo. Iwacu kwa data, iyo yagushimye, ibyo yateguye biba biteguye neza, sibyo? Hanyuma inzira iri hariya, urazamuka ujye mu twicara abami. Nuzamuka nibumva nta, yego, hanyuma nibumva nta kibazo, urimo urazamuka hariya, baraza guhuza ibiganza bibyara amashyi, uzamuke nawe uvuga ngo nanjye uyu munsi kwa data bukwe nagabanye, ndi umutware. Hanyuma baguhereza inzira abo basore bandi, uratambuka uce hariya, uzamuke ujye mu twicara abami. Hanyuma nugerayo ndakubwira indi mirimo uri bukore nk'abandi batware bose. Ye bati hano hari aba enjenyeri b'iby'amavidewo ndetse n'amashusho, turi mu gihe cy'ikoranabuhanga. Ye ndabona ibyo bakoraga byose babitunganyije rwose, nta kibazo. Tambuka, tambuka, uzamuka ujye mu twicara abami baguteguriye. Ndabizi ko ari imfura, babigenje neza. Kagira Imana, nutambuka baze guhuza ibiganza bibyara amashyi niba babigendanye. Yego, yeah. Bati mumere neza rwose kugira ngo ibintu byacu byose bibe bimeze neza kandi bitunganye. Ati nabisoje, urakoze cyane. Ye, ngaho tambuka noneho, tambuka. Yego, niwe wenyine, abandi ni babe bagumye hano. Yego, uba ugumye aho ngaho, utambuke. Ye, bahuze ibiganza rwose bagushimire. Yego, ye, ni ukuri kw'Imana urasobanutse. Hanyuma nagira ngo mwese muze kwegerana, muhindukire murebe Munyaneza Remy. Hanyuma yego, hanyuma Munyane, Bibiliya, ijambo ry'Imana iravuga ngo umuntu agira inshuti nyinshi, ariko akagira inshuti imwe yonyine imutonaho, cyane ko inshuti nyinshi cyane ushobora gusanga zanasenya. Ibyo inshuti nyinshi ntabwo ari sawa. Hanyuma muri aba bantu bose bahagaze aho ngaho, uze kurebamo umuntu ukwiye kuba inshuti yawe, akaba hafi yawe, mbese akajya gufasha buri kimwe cyose. Hanyuma uri umutware, uze kumutunga inkoni w'umwami. W'umutware cyangwa se umwami atunze inkoni, biravuga ngo nazamuke amwegere. Numutunga inkoni, parrain wapanze imipanga adapararaza araza kuzamuka nawe aze akwegere muri utwo twicara abandi, hanyuma abandi baze gusigara. Bati parrain namubonye, ni umugabo mwiza muremure. Ati kandi yambaye inziga ku maso. Mana, mama wampaye inka, yambaye inziga ku maso, arasobanutse, namubonye. Hanyuma parrain nazamuke nawe. Ati umuhungu wanjye anzamuye mu ntera. Ye, hanyuma murakoze cyane. Hanyuma nagira ngo basore bandi musigaye, mwebwe muhindukire mwongere mundebe, tuganire namwe, nze kubakanira urubakwiye. Yewe, nimwegerane, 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 nimwegerane rwose. Hanyuma iwacu ni amahoro, mwabonye ko mwasanze abantu bameze neza, ababyeyi muri kubona ko n'abasaza baje bagezeho bitwaza akabando, inkoni zabo bazirambitse hasi. Namwe izanyu nimuzirambike hasi, mbabwire akantu tugiye gukorera Munyaneza, hanyuma tuze gukomeza n'igitaramo. Ndakomeza inkoni muzishyize hasi, nkababwira ikintu tugiye gukorera Munyaneza, kuko uyu munsi ni umutware. Murambike inkoni zanyu hasi, muzirambike hasi, mbabwire akantu dukora, mbabwire akantu dukora vuba vuba. Ncunguye igihe arimo aranyirukankana. Muzirambike hasi vuba vuba, tugakore vuba vuba. Yewe, murambike hasi inkoni yawe, wayirambitse hasi. Muhindukire murebere mi, muhindukire mu murebe Munyane. Nahoze mvuga ko uri umutware, kandi iyo umutware agenda agendana n'ingabo ze. Ingabo zawe wazibonye? Intwaro ziri hehe z'ingabo zawe? Ingabo zawe ndabona zirambitse intwaro hasi, ntabwo nzi uburyo ziri buze kurwana urugamba. Ngo nimuhindukire mufate izo ntwaro zanyu, muhindukire mufate izo ntwari zanyu, muze ibiganza mushimire abo basore nababonye n'imfura no kuri Imana. Ye, murasobanutse rwose, kandi murasobanutse, murasobanutse. Kandi uriya wenda ndabona afite ubwanwa bumeze nk'ubwanjye, wagira ngo ni sona, ariko hariya, ariko biriya ni ibyo bita zero 4. Wow, bahoze ibiganza bagushimire, ndabona uri imfura nawe. Ye, hanyuma Munyaneza naza gushima ko muri bukomeze mukaguma aho ngaho, mumugaragire muhagaze aho ngaho, nta kibazo. Ariko Munyaneza, niwumva hari ubundi buryo bakugaragiramo, muhindukire mwongere mumurebe, uraza gutunga inkoni batatu, ubabwire uti basha mwerekere hariya, mungaragire muri hariya. Wongere utunge inkoni abandi, uti basha namwe mwegere haruguru, mugire gute, mungaragire. Hanyuma nunashima ko baguma aho ngaho, uri umutware, ubigenze uko ubishaka, ubatunge inkoni. Basha mumanuke hepfo hariya, basha namwe muzamuke mwegere ruguru hariya. Ye, yabaye umutware rega, buriya agomba gutegeka. Ye, hanyuma barimo batambuka rwose, nabo nibagende batambuke bajye mu byimbo byiza, ndabona ari ibyimbo byiza byabateguriwe. Ese basha mwicaranye imbere ya sobuja? Niko basha mwicara shobuja atari yabaho uburenganzira? Mwicara mbere ya shobuja? Mwica Mana y'amahoro, ndumiwe koko. Ntimukicare imbere ya shobuja. Hanyuma uraza kubanza Munyane, yego, ibindi byose biraza kugenda neza, humura. Uraza gushyika numara kwicara. Urazamura inkoni niwumva wifuza ko bakomeza bagahagarara, nta kibazo. Ariko nanone niwumva nabo bakwicara, uraza kurambura inkoni uyimanure, ubabwire ngo nimwicare bashaka, wongere uyirambure, ariko ubikore wicaye nk'umutware. N'abaruguru nabo ubabwire uti nimwicare bashaka. Yego, uri umutware. Yego, nimwicare bashaka, nimwicare bashaka. Ye, murakoze cyane. Mwongere muhuze ibiganza mubashimire rwose. Ndabona basobanutse, ni abasore beza. Ye, hanyuma ndabona Munyaneza, uko twahoze tubana kera, yasekaga agasusuruka akishima, ndabona hari ikintu arimo arabura. Hanyuma umusaza nari ndimo andeba akambwira ati ariko MC hari irimbanda. Mubyeyi, niba hari ikintu ubura, iri kubanda uribandanye, hanyuma ubwire umusaza ikindi kintu ushaka akigukorere. Urakoze cyane, kagira Imana. Ese Duwa, ubundi wazanye inzoga tukwinywera, igitaramo cyacu urabona kitageze ku musozo? Ese Manuel? Ndakumva. Wagize ngo uriya muhungu akibavuga kuriya, ariko igihari cyo, reka mbanze nsaba umuryango wanjye bashimire umuryango wa Filipo cyane n'imfura. Aho twasezeraniye ubushize ntabwo bigeze bajya kure y'ukuri. Mumfashe mubashimire n'ibiganza, hanyuma nanjye Murakoze kudushimira n'ibiganza. Manuel, igisubizo cyiza mumpaye kigaragaza ko ningera mu rugo ndi bugire icyo Ewe, mvuga. Waje rwose wikwije koko, ahubwo n'izindi uze kuzizana. Natwe turabashimiye nk'umuryango wa Filipo, natwe turabashimiye. Murakoze cyane. Bamfashe kandi tubashimire. Hanyuma se Duwa, Baramukarame. hari ikindi se kandi? Kirahari. Dutume wa muhungu? Utumeho wa mukobwa kuko mwamaze Dutume yo wa muhungu. Mutumeho wa Hanyuma mukobwa. tumutume kuri wa Ntabwo mukobwa. muhitamo intumwa yanyu, iyo muhitamo ipfa kubatumikira. Yego. Nanjye ibicuro bigashira. Umva sha, ngaho jya mu nganzo yawe. Yego. Hanyuma shoza urugamba turebe abarurwana. Ngaho ujya mbere. Kagira Imana. Cakabogi. Mwongere muhuze ibiganza mushimire ababyeyi. Hanyuma neza nagira ngo nsabe abari barimo bamusokoza kugira ngo aze gutambika adasobanya kandi ameze neza. Suku ikugira isumba isumba bose, sangwa rigusanganiza abaza bagusanga mu gitaramo. Ngwino, umubyeyi aragushaka rwose. Nanjye nagira ngo nsabe umukirigitananga, mukirigitananga, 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 umwuzukuru wa Rujindi, umurya mwiza w'inanga wawe turawukunda urabizi. Ariko mushiki wanjye, umurya mwiza atambukamo ngira ngo yarawukubwiye, kandi ni umurya mwiza umubereye. Reba muri wa murya w'inanga uwo atambukamo aba ari ushyiramo, hanyuma atambuke aze mu gitaramo. Umunsi mwamenyanye ntiwawibagirwa, wabaye muboneke inseko ye nziza y'umubabaro wibagirwa n'ibyahise ukurikira intambwe ye murajyana agutaha ku mutima. Isengesho riba rimwe data waguhaye umunezero utoneye dore usanzwe ugukunda biba ugatana urukundo ruganze. Usanze ugukunda ibaniye udatana, urukundo ruganze. Muhuze ibiganza mushimire igishongore, arasobanutse. Ye, mutambuke rwose. Ndabona azanye n'abandi babyeyi, bamwe ni ba nyina wabo, abandi ni ba nyirasenge. Ndabona barimo batambuka, barasobanutse rwose, nabo bambaye za mpuzankano zikariye kimwe, barashinjagira gitore, baragira bati: "Umunsi ni uyu, itariki ni iyi, twari tuyitegereje kandi twayipima amatako." Yego ye, mukomeze mutambuke. Ye, aba ni abambere baba babanje kubanza gutambuka mbere y'umukobwa wa data kugira ngo aze gusanga bimeze neza rwose. Ye, ndabona basobanutse rwose. Yego ye, muhagarare hano, muhagarare hano, murebane, nta kibazo. Ye, ati: "Iyi ni isibo ya mbere, ntabwo biciriye ahangaha." Ati: "Iraje, aza wese kandi akaza yitwije, ntaza wenyine." Tambukana, tambukana, tambukana n'abandi bakurikiyeho rwose. Ni abateka amata, bati: "Nimwugure," nabo baraje, bati: "Nimwugure," baraje bose. Ndabona muri uyu muryango nabo bakigira amateka amata, no abatereka amata ni abasusurutsa-ruhimbi. Ye, namwe nimuze. Ye, iyi ni iyindi sibo kandi yindi, iyi ni isibo yindi. Ndabona hakiza abandi. Ye. Musamata cy'amatera agahinda n'amarerwa adutwaye ingenzi bakobwa, aduteye agahinda. Mbe mutoni wacu, mbe mico myiza sibira rimwe, mbe mutoni wacu, mbe mico myiza sibira rimwe. Abandi bati: "Umugeni araje." Nimumuhumurize. Ye, umugeni araje. Ye, nimumuhumurize babyeyi, ye, nimumuhumurize bakobwa. N'umunaka we n'abasaza bawe basigiye mbe yo kukubyara aziyambaza nde? Mbe nk'abato bawe wategesheje bo basize iki? Iyo nshuti yawe azamubwira iki? N'abazanina titatindarire azamubwira iki? N'abazanina titatindarire azamubwira iki? Ye n'agashikike yego zagahozate Samata chamatera kadidana adutwaye uw'ingenzi bakobwa, aduteye agahinda. Ube mico myiza sibira rimwe. Mbe mutoni wacu, mbe mico myiza sibira rimwe. Ye nimumumburize, ye nimumumburize babyeyi, ye nimumumburize bakobwa. Ati nimumumburize. Ati, mbese abo usize ubasigiye nde? Nabaza nyina titati narihe, azamubwira iki? Nabaza nyina titati narihe, azamubwira iki? Komeza utambuke. Yewe zatema mwidiriza abashake. Komeza utambuke. Bigwiririza abana bambe. Urakoze cyane gukirigita nyange. Kubura mushiki wawe ntabwo biba byoroshye, ariko nta kundi. Ubu sinzongera gukigurirwa nande ku kagoroba ntashye? Ubu ngiye kujya mburara. Uransize Betty, uransize koko. Ntabwo nabyumva, ntabwo nabyizeye. Ariko nta kundi, nta kundi. Mukirigita ntabwo, urakoze, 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 urakoze. Nta kundi nabigenza nyine. Hanyuma kugira ngo bize kugenda neza, nagira ngo mube mumurekuye mbereke ikintu dukora. Nagira ngo mube mumurekuye mbereke ikintu tugiye gukora. Abafotogarafe mwegere hino, abafotogarafe nimwegere hino. Hanyuma ndagira ngo abantu bari muri serivisi na protocole mugiye kunshakira imyanya y'aba bantu. Photographe, nagira ngo banshakire imyanya y'aba bantu. Hanyuma genda uhagarare hariya, abo bana mwifotozanye bahite babashakira ibyicaro, aba mama bambaye kimwe nabo bahite babashakira ibyicaro mwese. Hanyuma tugende tuve mu nzira abandi. Tambuka uhagarare hariya. Ye, hanyuma umukirigita ntabwo uze kumenya umuryo w'inanga, ugenda inyuma gakeya. Yego. Habanze ifoto na marraine, nta kibazo. Yego, na marraine najya aho ngaho. Ye, nibahagarara aho ngaho abo bana. Yego, hanyuma abo bafata ifoto, protocole na serivisi mube hafi yanjye kugira ngo aba bantu muhite mubashakira ibyimbo byabo. Ye, hanyuma ye, hanyuma ye, aba ngaba nibamara kubafata amafoto muhite mubashakira ibyimbo. Shefu cyangwa se coordinateur. Yego, ye, asante sana. Ngaho nimutambuke, nimutambuke. Hanyuma marraine abe yegeye hepfo, nta kibazo. Mama y'igishongore nawe yegere babafate ifoto. Ye. Ye. Ye, urakoze cyane. Aba babyeyi bambaye kimwe, mwebwe mwakenyeye mwambaye kimwe, mugende mumwegere mwese, mwese nimumwegere. Uwo basoje gufotora, protocole nizere ko bababoneye ibyimbo mwicaramo, baze babibahereza. Yego. Ye. Ye. Ye, byatunganye. Namwe nimutambuke babashakire ibyimbo hariya, mutambuke. Nagira ngo nsabe aba bakobwa bose mufite impano, namwe mugende muhagarare hariya. Abakobwa mufite impano, yewe.